Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza abariyo mwese aho muri mudahwema gukurikira ibiganiro byacu. Guys, Ferwafa ikoreye ibintu byiza Rio Sport. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Ninja agiye kuduha update zose gusa si Rio Sport gusa n'andi makipe, ibintu bise bihinduka, ibintu bibaye byiza cyane. Guys, ndajya tumuvugishe atubwira amakuru yose bimeze bite. Ninja, urimo uratwumva? Yes, ndabumva neza cyane, ndabumva gatanu ku kandi. Reka nshimira abanyarwanda bose bakomeje kutwereka urukundo, bakomeje gukora subscribe, abakoze subscribe bazi uburyohe bw'amakuru y'imikino turi kujya tubagezaho. Nawe rero niba uzi ko utarinjira muri uno muryango w'abantu barenga 5,000 nguze dusasa inzobe dusesengure iri saro ry'Inyanza Rio Sport murera yanyu, niyo turatindaho cyane ko tugiye kuvuga uburyo ikipe yanyu abanyamakuru bayishe bayira ngize isaro ry'Inyanza riri kurimbuka turireba. Gusa turavuga n'akantu keza byibuza muzapfa kurwarizaho Ferwafa ikoze. Guys, ndagira ngo rero mugumye hano, mugume kuri iki kiganiro, ubundi dukomeze kubana gatanu ku kandi. Ni mu masaha ashize make cyane, reka mbanze mere kucyo Ferwafa ikoze twavuga twavuga nk'ikintu kigiye gufasha ama ekipe yo mu Rwanda, ariko turaza no kugaruka ku buryo ikipe yanyu ibintu bitameze neza, nyamara birimo biraterwa n'abanyamakuru banyu. So guys, ni mu kanya gatoya mu masaha ashize Ferwafa ikaba isohoye rya tegeko ryari ritegerejwe n'abantu benshi. Murabizi ko Ferwafa yari iri muri Sagana, iri muri Sagana Premier League kabisa, Rwanda Premier League. Rero ikaba ibyemeje ko abanyamahanga babaye 10. Abanyamahanga babaye 10 mu buhe buryo? Abanyamahanga babaye 10 mu gihe 6 bazajya baba bari mu kibuga. Murabizi Rio Sport mufite abanyamahanga 13, murabizi APR FC ifite abanyamahanga barenga 10, ikipe zose zo mu Rwanda zifite abanyamahanga. Guys, ibintu bikaba bikomeje kuryoha, ibintu bikaba bisubiye ibubisi, amakipe akaba agiye kwesura bitewe n'uko abakinnyi bose noneho baraba bemerewe gukina. Nago urugero nka Rayon Sports nubwo imaze iminsi ititwara neza, ariko nakwibutsa ko umukinnyi nka Adama Bagayogo na Power Play bicaraga kubera gahunda y'abanyamahanga, ariko ubu ngubu ibintu bigiye kuba poze kubera yuko niba abanyamahanga bazajya baba bemerewe gusimbura abazajya nyine babishatse kuvuga ko bazajya ari benshi, uzajya usanga abantu bakinnyi nabo babona umwanya uhagije. Guys, ubwo bishatse kuvuga ngo ni abakinnyi 6 mu kibuga abanyamahanga n'abakinnyi 5 b'abanyarwanda mu kibuga, ibintu bigakomeza kuryoha neza cyane. Ni itegeko rero risohotse mu kanya nka saa sita kabisa, abona ko ibintu biri kugenda bikemuka. Dushimira abanyamakuru bamwe baba babaye abavugizi cyane cyane abo kuri RBA, kuko abandi banyamakuru hari abanyamakuru ngenzi ba siporo mu kanya ngiye kugarukaho rwose. Ubona ko barimo barica ama ekipe bitewe n'iki? Bitewe no kubogamira bafite utuntu tw'utuguni bagenda bakajyamo, abanyamakuru ugasanga baragiye bafata ikipe ya Rio Sport birirwa babeshya abanyarwanda ngo Rio Sport ngo yazanye umukinnyi ngo ngaho ngo yaturutse Gabon, undi ngo yaturutse ngo Zambia, ngo naba ngo bararenze, kandi ugasanga umukinnyi guys umukinnyi yaza yamara iminsi ibiri bagahita bakubwira uburyo uwo mukinnyi arwaye. Ibyo ni ibintu by'umwanda biri muri ekipe ya Rio Sport. Rio Sport ndaza kubabwira n'umwanzuro ukwiye gufatwa kugira ngo ibi bintu byibuza bibe byafata line, bibe byagira umurongo bigenderaho. Ibi bigatuma ikipe zacu zitera imbere, nitubone APR FC ari iri gusohoka gusa. APR FC ibintu byose yarabikemuye kubera iki? Kubera ko irafashwa, ifite igisirikare kiyiha amafaranga, ikagura umukinnyi ukomeye. Guys, ibi bintu abariyo baragiye barabifata babishyira kuri Jean Fideli, ibintu barabifata babyegeka kuri perezida wa Rio Sport. Kandi mwibutse ko iyo bababwiye ngo mukanda akanyenyeri kugura Muhire Kevin byarabananiye. Njyewe ni Chake Nsabizire kuri no YouTube channel ya Rwanda TV, tubabwiza ukuri nuko mutumva. Narababwiye iyi YouTube channel nta kaguni dufite, nta hantu duhengamira, twe tubaha amakuru dukurikije uburyo ahagaze muri siporo nyarwanda. Guys, abanyamakuru baragenda, singiye ngo mbavuga amazina nataniteranya nabo kamemo, ariko abanyamakuru murabazi namwe mwagiye mubabona, wenda nabaha urugero nko kuri Rio Day hari abo mwabonye bo muramusanzwe nako abanyamakuru, ubundi namwe murabaza bariyo muzi abanyamakuru banyu babiciye ikipe, murabaza abanyamakuru babiciye ikipe. Guys, sibyo
babirirwa babatangariza wenda na kindi kintu babafasha na amafaranga bafite yo kubanga umuguru umukinnyi namwe abareyo ntago muwa mufite amafaranga menshi ariko guys byibuza niba nana amafaranga yo kugura umukinnyi ukomeye bareke kubabeshya muna ragenda akakubeshya akakugira injiji ngo umukinnyi yavuye muri Gabo sibyo nuzi ngo yakinaga mu yekipe mu abanyamakuru mukandika anako abafana mukandika ati se muduhe background yo umukinnyi mu de profile wo umukinnyi yakinnye umuntu bakakubwira ngo yakinnye muri Nantes y'abatoya akagenda amaze imyaka ibiri adakina ariko ngo yakinnye muri Nantes y'abatoya sibyo muri iyo myaka ibiri yarahe ibyo ni byo APRFC yakemuye baramini babafite amashampiyona bakinaga muri bakinaga under 21 ziwabo aba bakinnyi ba Richmond Lamptey n'abakinnyi bavuye ahantu bakina aba bakinnyi mubona kuza ugereka aho aba bambawuma mama dusi ni umwana uhamagarwe wawe ejo bundi mwarabibonye uyu Lamini ba yaragiye n'uwo bita Yusuf Dauda sibyo niyo baje bakwereka ikintu kiri big niyo mpamvu barashazamu nagukoramo bayirasa mbiri kwa moja iracomoka mwana ibi bintu ndagira ngo abariyo bareke kubahuma mu maso mujye mwuburana muburanire ekipe yanyu mwe mugira amahirwe ikipe yanyu si igisirikare ntabwo itinyitse mugira amahirwe yo kuvuga aba banyamakuru baraza bakababeshya ngo umukinnyi ngo yavuye ahangaha ngo ararenze ngo ibiki n'ibiki cyakoze radio nemera n'imwe ni RBA radio Rwanda kabisa bari abanyamakuru nabavuga rwose yaba Rugaju Rigani yaba Rugangura Axel yaba Kwizigira na Bayberi na ba David Mugaragu ni abanyamakuru bataza ngo bakubwire yego barakubwira profile w'umukinnyi ariko ntago bagenda ngo babogamire ku ikipe imwe sibyo aza nyine akakubwira amakuru bitewe nuko nanone abariyo batababwiye ko umukinnyi arenze muratangira ngo nuko twangisha ekipe ngo ni ibiki ariko guys mujye mutekereza kabiri abanyamakuru banyu barabashuka cyane barabashuka bakababeshya abakinnyi kandi nyuma bakigaro ejo wundi mwarabibonye Kenisa bivuga sibyo baragenda mu abanyamakuru bakagenda bakarema udutsiko ugasanga ubundi umwuga w'itangazamakuru kirazira kuzanamo ikintu bita amarangamutima guys umuntu agafungura YouTube channel ngo kuko afana Rayon Sports akajya akoresha ibishoboka byose ngo akumvishe uburyo afana Rayon Sports kandi guys ibintu ari kukubwira ni ukugira ngo yibonere views ni ukugira ngo we bimwinjirize ariko ari kukubeshya cyane aragushuka cyane ikipe yahanye igasenyuka muyireba isaro ry'inyanza riri gusaza nk'isabune kweri Rayon Sports ariko ikiza nuko nubwo namwataka muguze Mercatire arangiye abataka bose barakomanze biranga bitewe n'ikibazo cy'amafaranga birumvikana ni ikipe ya Rayon Sports idafite idafite amafaranga ndagira ngo rero mbabwire akantu keza byibuza mugiye kurwariza aho abariyo ubundi tujye ku mwanzuro umwanzuro niwo byibuza ufatika ndaza ndagira umuze mukurikira iki kiganiro neza niba ugeze aho kiri kucyumva wumva umwanzuro kandi ukoreshe ya niba ufite n'umuyobozi mukuru umuyobozi mukuru uzi ko wavuganira ekipe ibi bintu bikemuke kabisa kuko twajya duhora tubona aperi twa ibikombe yonyine guys so abariyo rero akantu keza gahari Ferwafa byibura kuba yongereye abanyamahanga bakaba icumi murabizi bari batandatu sibyo aba banyamahanga ikintu baje gufasha ni iki byibuza ibi bizatuma bari abakinnyi namwe mwabibonaga niyo bapangaga lineup ya Rayon Sports mu izamu bashyiragamo pasi ya ugasanga wenda kuri kabiri hari fiti nawe murenga ni umunyarwanda pasi ya ni umurundi mu byibuke neza ni umunyamahanga umwe kuri gatatu ni Bugingo Hakimu ni umunyarwanda nawe muri defense hari Omar Nyenke na Nsabimana Mabre Nyenge n'umunyamahanga wa kabiri muri Mediano ugasanga hari Majari wa umunyamahanga wa gatatu na Sefu ugasanga wenda Muhire Kevin ari gukina umunani Erenga Kanga n'umunyamahanga wa kane uwo bita batakisha nde batakisha Haji w'umunyarwanda urundi ruhande rucabo Haruna Niyonzima cyangwa se Fisto ariko byibuza kuba hiyongeremo umuntu umwe ibi bizatuma na Adama Bagayo abona umwanya gakina na Power Play abona umwanya gakina ibi ngibi bizafasha ekipe gutera imbere mu mikinire bitewe n'uko ubushobozi bw'abanyamahanga bicaraga kugira ngo umubare w'abanyarwanda wuzuzwe icyo ngicyo nicyo kintu cyiza byibuza wavuga Rayon Sports igiye kungukira muri no gahunda y'abanyamahanga so tugiye ku kintu kijyanye n'umwanzuro rero kijyanye n'umwanzuro ukwiye gufatwa cyangwa se abantu wenda
twebwe abanyamakuru bari roko ni dufite ubushobozi bwo kuba twavuganira ekipe ngo bigere kure. Murabizi umupira wo mu Rwanda urimo amayeri menshi cyane, ariko ndagira ngo niba hari umuntu Mugeriyo Sport ubundi kambivuge, Mugeriyo Sport itarabona umuterankunga ukomeye ufite amafaranga nka Rwanda ya ibintu bya Skol, ubundi Rayon Sport rayigomba kubogamira ku kigo cy'igihugu, sibyo? Rugajuri gana bora bivuga byibura baga hakajyaho nka gahunda ya tembera u Rwanda, iyo gahunda ikagikubita Rayon Sport amafaranga byibuza. Rayon Sport ikongeranya n'amafaranga y'abafana, ikongeranya na Skol, nibwo ibyo nibwo Rayon Sport yagigura abakinnyi beza ikarema ikintu kiri big muri shampiyona yo mu Rwanda. Ariko na ubundi Mugeriyo Sport kirambirije kubafana, Mugeriyo Sport kirambirije gutumira iyoni duke yatwa Skol. Ndakurahiye iyi Rayon Sport izasaza nk'isabune ishira ishonga muyireba. So guys, na kindi kintu njyewe nasaba, niba muri kiwe ufite hari ubushobozi ufite bwo kuba wabihinduraho, sabira Rayon Sport byinjire no mu buyobozi bw'igihugu, ariko ibone umuterankunga ibogamire ku gihugu nk'izi za RDB za Rwanda yazatembera u Rwanda. Mbega nyine igira igihugu ibogamiraho kugira ngo nayo ibashe kugira ute kubona amafaranga afatika yo kugira ikirema cyangwa se kugura abakinnyi bakomeye no kugura intwaro zikomeye. Naho ubundi by'abanyamakuru birwa bababeshya, Merikati irafunze bababeshya ngo umwata karaje ngo undi rwaraje. Guys, ibi bintu ntabwo ari byo kabisa. Nicyo kintu uwo mwanzuro uhari ni nawe ushoboka kabisa kugira kugira ikigo cya leta Rayon Sport nayo yegamiraho kikajya kiya amafaranga afatika kugira ngo itere imbere. So guys, murakoze kubana nanjye, nge ndi ninja, ndagira ngo mbibutse gukora subscribe, iyi bari inkunga ikomeye ya share, zo bibari ibiri umbiri priority ni ibintu by'imbere cyane, share zikaba nyinshi cyane, like bitwereka ko wakunze ikiganiro. Guys, ndabakunda cyane, hano ni kuri Rwanda TV. Yes, yes, murabyumva rero ko amakuru yo abarimo bageraho gatanu ku kandi. Nkuko bivuze rero, mwibuke gukora subscribe, share zibe nyinshi cyane, abariyo nizere ko munyuzwe. Hano ni kuri Rwanda TV, turabakunda cyane cyane cyane.